Shuti bakundwa mu mwami Yesu, nongeye kubasuhuza aho muherereye hose, kandi mbahaye ikaze kuri Joel Gospel Praise TV. Uyu munsi turakomeza urugendo rwacu rwo kwiga igitabo cy'Abaroma ku nsanganyamatsiko ivuga ku butsinzi bw'Imana. Bakundwa mu mwami Yesu, turakomeza n'igice cya 5. Iki gice turareba ibiranga idini ridafite ihinduka ry'imbere, turebe impamvu ukwizera kugaragara hanze konyine kudahagije. Turakomereza ku gice cya 2 umurongo wa 17 tugeze ku wa 29 muri kino gitabo cy'Abaroma, hanyuma twumve icyo hatubwira. Reka dusome. Umuyuda nyakuri uwo ari we. Ubwo witwa umuyuda ukiringira amategeko, ukiringira Imana, ukamenya ibyo ishaka, ukarobanura iby'ingenzi kuko wigishijwe iby'amategeko, ukizigira yuko uri umurandasi w'impumyi n'umucyo w'abari mu mwijima, n'umubwiriza w'abanyabwenge buke n'umwigisha w'abana, kuko mu mategeko ufite icyitegererezo cy'ukuri n'ubwenge kibonerwa muri yo. Mbese wigisha abandi ntiwiyigisha? Ko uhana kwiba nawe ukiba? Ko uvuga ngo ntugasambane nawe usambana? Ko wanga ibishushanyo bisengwa nawe ukanduza urusengero? Ko wirata amategeko nawe ugayisha Imana kuyacumura? Izina ry'Imana ritukwa mu bapagani ku bwanyu, nk'uko byanditswe. Ni koko gukebwa kugira icyo kumara iyo witondeye amategeko, ariko nucumura amategeko gukebwa kwawe kuba guhindutse kudakebwa. Mbese utakebwe niyitondere byategetswe n'amategeko, kudakebwa kwe ntikuzamuhwanirizwa no gukebwa. Kandi utakebwe umubiri niyitondera amategeko, ntazagutsindisha wowe ucumura amategeko kandi warakebwe ku mubiri. Kuko ugaragara ko uri umuyuda atari we muyuda nyakuri, kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ko gukebwa nyakuri. Ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda, kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uk'umubiri niko gukebwa nyakuri. Umeze atyo ntashimwa n'abantu, ahubwo ashimwa n'Imana. Bavandimwe bakundwa muri Kristo Yesu, iyi episode ya 5 ikomeza igitekerezo Paulo yatangiye mu gice cya 2 cya kino gitabo cy'Abaroma. Muri episode ya 4 twarebye uburyo Paulo yerekanye ko uko abantu biyumva ko bitwaye neza kandi bacira abandi imanza, abo nabo bafite icyaha imbere y'Imana kandi bazacirwaho n'urubanza, kuko urubanza rw'Imana rutabera rushingiye ku kuri. Uyu munsi turakomereza kuri uno murongo wa 17 w'igice cya 2 tugeze ku wa 29. Paulo agaruka aganira by'umwihariko n'abayuda b'abanyedini biringira kuba
ari bo bwoko bw'Imana no kugira amategeko. Pawulo agaragaza ko icyubahiro cyo mu idini n'ibimenyetso byo hanze by'ukwizera bidashobora gutuma umuntu aba intungane. Iyi mirongo isoza igitekerezo cy'uko abigometse ku Mana, abiyumva ko bitwaye neza, n'abanyedini bose badashobora kwiyitirira gukiranuka ku mbaraga zabo bwite. Bose bahagaze kimwe imbere y'Imana, bakeneye ubuntu bwayo, baba abayoborwa n'amategeko, baba abatayoborwa n'amategeko. Bose urubanza rw'Imana rubafata kimwe kandi ruzabatsinda kimwe. Niyo mpamvu ndi gutsindagira mvuga ngo haba umuyuda, haba umugiriki cyangwa undi munyamahanga uwo ari we wese, ndabisubiramo, bose bakeneye ubuntu bw'Imana. Pawulo avugana n'abiyita abayuda biringira amategeko kandi bakirata Imana. Bari bafite ibyanditswe n'ubumenyi bw'idini, ariko bakiyumva ko ari abayobozi b'impumyi n'abigisha b'abandi. Aha Pawulo agaragaza akaga ko kwiringira indangamuntu y'idini cyangwa se ibirango by'idini, aho kwiringira kumvira Imana by'ukuri. Kumenya amategeko no kuyiringira cyangwa se kuyiringisha abandi ntibisobanura ko uyakurikiza. Icyubahiro cy'idini ntigishobora kubyara ubwibone. Icyubahiro cy'idini gishobora kubyara ubwibone aho kubyara kwicisha bugufi imbere y'Imana, kandi ubumenyi bugashobora gusimbura umubano nyakuri n'Imana. Ubwo bumenyi ufite ku mategeko bushobora gusimbura umubano nyakuri ukwiye kugirana n'Imana. Pawulo muri kino gice arakuburira ko kuba mu itsinda ry'idini bidahwanye no kuba uri umuntu w'Imana by'ukuri. Niba uyoborwa n'idini, n'amategeko y'idini, n'imigenzo y'idini, n'imyitwarire y'idini, ariko udafite kwizera, udafite ubuntu butangwa buturutse ku Mwami Yesu, uraruhira ubusa. Pawulo ahangana no kutavuguruzanya hagati yo kwigisha n'imyitwarire. Abaza ibibazo bituma umuntu yisuzuma ati, wowe wigisha abandi iby'amategeko, ntuyigisha wowe ubwawe, nawe ukwiriye kuyigisha. Ibibazo byerekana ko uburyarya busenya ibivugwa n'idini. Iyo abantu bigisha kutiba ariko bakiba, bakamagana ubusambanyi ariko bagakora ubusambanyi, baba basuzugura Imana. Pawulo avuga ko iyo myitwarire ituma izina ry'Imana rivugwa nabi mu banyamahanga, aho gukurura abantu ku Mana, aho kuzana abantu mu kwizera, mu kwakira Kristo. Imyitwarire idahuye n'inyigisho ibasunikira kure y'Imana. Ibi byerekana ko idini ryo hanze cyangwa se idini rirangwa no kugaragaza imyitwarire myiza imbere. Bavandimwe, iri dini ntabwo rifite guhinduka mu mutima kandi ryangiza ubuhamya bw'Imana mu isi. Gukebwa kwari ikimenyetso gikomeye cy'isezerano ry'abayuda ndetse n'Imana. Abenshi biringiraga iki kimenyetso cy'umubiri nk'ikimenyetso cy'uko bakiranutse. Aha rero Pawulo avuga ko gukebwa kugira umumaro gusa iyo bihujwe no kumvira itegeko ry'Imana. Niba umuntu ukebwe adakurikiza amategeko, gukebwa kwe kuba nta gaciro bifite, biba bibaye iby'ubusa. Ku rundi ruhande, niba umuntu udakebwe yubaha ubushake bw'Imana mu byerekeye imyitwarire, afatwa nk'uwakebwe. Pawulo
ntabwo ahakana ikimenyetso cy'isezerano, ahubwo yerekana ko ibimenyetso byo hanze bidashobora gusimbura kumvira kw'imbere mu mutima w'umuntu. Imigenzo yo hanze cyangwa se ugaragaza ntishobora kubyara gukiranuka, ntabwo iguhindukira gukiranuka. Pawulo atanga ihinduka ritunganye. Abanyamahanga badafite amategeko bashobora gucira abayahudi bafite amategeko urubanza igihe bo bayishe. Ibi ntibivuga ko abanyamahanga bahita baba intungane, ahubwo byerekana ko kumvira bifite agaciro kurusha icyubahiro cy'idini. Imana ireba uko umuntu yakiriye ukuri, atari uko we yimita. Iri hinduka risenya ubwibone bw'ubwoko n'ubw'idini, rikanategura inzira y'ubutumwa bwiza bugera kuri bose, haba abayuda n'abanyamahanga bose kimwe, binyuze mu kwizera Yesu Kristo. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Pawulo asobanura bundi bushya icyo kuba umuyuda nyakuri bisobanuye. Umuyahudi nyakuri si uwitwara nk'uw'idini gusa ku mugaragaro, ahubwo ni uwahinduwe mu mutima. Gukebwa nyakuri si igikorwa cy'umubiri, ahubwo ni ihinduka ry'umutima rikorwa n'Umwuka Wera. Iri hinduka ntirikomoka ku mategeko yanditse, ahubwo rikorwa n'Imana mu mutima w'umuntu. Pawulo ahindura icyerekezo akivana ku mihango yo hanze akerekeza ku kuvugururwa kw'imbere mu mutima. Kuba uw'Imana by'ukuri ni ibijyanye n'umutima w'umuntu, imiterere y'umutima w'umuntu imbere, uko yizera Kristo. Ntabwo ari ibyo tubonera imbere, tubona outside, tubona hanze ku mubiri w'umuntu. Asoza asobanura aho kwemerwa nyakuri guturuka. Abantu b'idini yo hanze cyangwa se yo ku mubiri bashaka gushimwa n'abantu, ariko abahinduwe mu mutima bashaka gushimwa n'Imana. Ishimwe ry'abantu rirashira kandi ntirizima, ariko iry'Imana rihoraho. Iri tandukaniro rihishura impamvu ituma umuntu akora ibijyanye n'idini. Ikibazo si uko abandi bakubona, ahubwo ni uko Imana ibona umutima wawe. Iyi mirongo ivugira cyane imico y'iki gihe turimo, yuzuyemo idini n'imigenzo. Abantu benshi biringira kubatizwa, kuba mu rusengero, biringira imigenzo cyangwa kugira izina ryiza mu muryango nk'ikimenyetso cy'agakiza. Ariko iyi myitwarire cyangwa se ibi bitekerezo birapfuye, kubera ko Pawulo yerekana ko idini ryo hanze ridafite ihinduka ryo mu mutima ntabwo rihagije. Ibi biraburira kudasimbuza kwihana imigenzo no kudasimbuza kumvira ubumenyi. Ubutumwa buracyari bushya, kuko kamere y'abantu igikunda idini rigaragara kurusha ihinduka ryo mu mutima ritagaragara. Iyi mirongo yo mu gice cy'Abaroma twasomye itegura inzira y'ubutumwa bwiza, ikuraho kwiringira icyubahiro cy'idini. Hagaragaza ko gukiranuka kudashobora guturuka ku kubahiriza amategeko yo hanze cyangwa ku bimenyetso by'idini. Ubutumwa bwiza busubiza iki kibazo, butanga gukiranuka kubwo kwizera, bugaragaza gukiranuka kubwo kwizera Kristo no kuvugururwa n'Umwuka Wera. Ibyo amategeko atashoboye gukora mu buryo bwo hanze cyangwa se mu guhindura imyitwarire y'umuntu, Imana ibikora mu mutima binyuze mu buntu bwayo kubwo kwizera no kwakira Kristo Yesu. Pawulo yigisha ko idini ridafite ihinduka ry'imbere ridashobora gutuma umuntu aba intungane. Ntibishoboka. Imana ntishimishwa n'amazina, ntishimishwa n'imihango cyangwa inkomoko y'umuntu.
ahubwo gukiranuka nyakuri ni ikintu gikorerwa imbere mu mutima w'umuntu, gikorwa n'umwuka wera kandi cyakirwa kubwo kwizera Yesu Kristo. Ibimenyetso tugaragaza nk'abangeso nziza hanze ariko bidafite ukuri kw'imbere mu mutima, ibyo they are vanity, ni ubusa. Haleluya. Ihinduka ry'imbere mu mutima, spiritual change ku muntu, iki gihe bigaragaza umuntu w'Imana by'ukuri. Niba warakiriye Kristo by'ukuri, umutunze muri wowe, ntabwo ukiringira imirimo itegetswe n'amategeko. Bavandimwe, mu gice kizakurikira cya 6 tuzasubiza ikibazo gikomeye, niba itegeko ndetse n'imyitwarire igaragara abantu bagaragaza ibonwa n'abantu bose bidashobora gukiza. Ni akahe kamaro Abayahudi bagize cyangwa se bafite? Tuzasobanura ko Imana yakomeje kuba indahemuka ku masezerano yayo no ku mategeko, ndetse tunarebe n'uburyo itegeko rifite uruhare mu kugaragaza icyaha no gutegura inzira y'ubuntu bw'Imana. Shuti mukundwa, iyi episode ihangana n'ubwibone bw'idini n'umutekano w'ibinyoma. Ntivuga ko imigenzo y'idini ari mibi, ahubwo yerekana aho imigenzo y'idini igarukira. Ituma umutima w'umuntu urekeraho kwiringira ibigaragara ku mugaragaro, ahubwo ukiringira gukiranuka kw'Imana nk'igikorwa gikorerwa mu mutima binyuze mu kwiringira, mu kwizera Umwami Yesu Kristo. Niba wabanye natwe, ndagusabye kugira ngo iki kiganiro kigeze kuri benshi babashe kwakira ubutumwa bwiza, kora subscribe, ukometinge. Nukuri ndakwinginze kugira ngo usangize abandi ubu butumwa bwiza, ntubigire ibyawe wenyine. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Data, urakoze, turagushimiye, tubonye uburyo imyitwarire tugaragaza nk'abangeso nziza ariko tudafite guhinduka mu mitima yacu, uburyo ntacyo bimaze, ntibishobora kuduhindura abakiranutsi. Ntibishoboka. Ntidushobora kuba intungane twigisha abandi kwirinda kwiba ariko twebwe tukabikora, twigisha abandi kwirinda gusambana ariko twebwe tukabikora. Tubonye ko imyitwarire, guhinduka kw'imbere mu mutima binyuze mu kwakira Kristo no kumwizera kubw'ubuntu ari byo bifite agaciro, nibyo biduhindura intungane ku Mana, tukabaho turabera n'abaziranenge. Ababashije kumva iki kiganiro, ndagusabye kugira ngo bose ubasange, ubahindure, bahinduka abana bawe. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera Kristo, amen. Ndabakunda cyane, naho ubutaha Umwami w'amahoro abarinde. Imundu kwa Yesu.